Amasomo se? Aragenda. Ya, ni byiza nyine tu, nanjye aragenda nta kibazo. None se? Wari waje mu karuhuko? Sha, ni ibyo, umuntu aba yize cyane pe, bakeneye no kuruhuka. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. None se nyine mwari murimo kwiga? Oya nyine, umwarimu nyine arasa n'ugiye. As she puts her hand in mine. Okay. Umeze ute se? Amakuru? Ari bimeze neza? Salamu, Esther. Amasomo usanga agenda, abakobwa banjye. Nta kibazo. Ntabwo bameze neza? Meze neza. Cyane, ngukumbuye mwana. Cyane se. Cyane cyane. Nanjye ni uko. Amakuru yawe, Esther, ko wabuze se? Wagira ngo wiga muri iki kigo. Ndiga mani, nuko utajya imbona. Sha, warabuze cyane nyine tu. Amakuru se, mwana? Ni meza. Warabuze kuva wa munsi twakererwa, mwana, ntabwo nyikubona. Sha, ariko nizere ko mwese mwari mumeze neza. Ko ndi kumva mukonje se, muri kuvuga gake nk'abantu badashaka Ntabwo kuvuga. dukonje. Nuko nyine usanzwe twarimo kuganira. Ariko njyewe ndanarwaye muri. Urarwaye? Okay, ariko ribuze gutya, nta kibazo. Arakira, turi no kumusengera neza. Ariko barameze neza, baby? Meze neza. Nari ngukumbuye cyane nawe. Cyane. Amasomo biragenda nta Gusa kibazo? nyine ni uko nagabanyije kuba twahura kuva cyagiye nyine dukereye. Sha, nizere nyine ko ubwo mwari mumeze neza. Tumeze neza. Chéri, wamubwiye? Ambwira niba ufite icyo kuvuga. Njyewe nigeze mba umukunzi wa Ida. Kwanza ayiwe. Njye? Cyane. Animatrice twari gushaka mu isoko ry'amashuri. Ake. Meze mute? Ntari bito. Usanga animatrice yarakura inyuma. Animatrice? Super kunshakira. Niba hari ibyaha wakoze, ntabwo mbizi tu. Sawa nawe. Mva nyine, reka mbe mbaretse, ndaje nyine, ubwo reka muvugishe. Reka numve icyo nshakira mwana. Se wowe uri mu biki? Watagiye my boyfriend, babarira ibisoresho wawe kose wamubajije. We'll never have regrets. We wanna chase the night. Mpobera kurimo kumpobera utabishaka. Erega turi mu kigo hano ngaha, abantu. Mwese uri kunshakira iki, mpamvu? Uri kunshakira iki? Uzi n'ikindi si impamvu abandi bari bakerewe, wowe nyine nza kukubabarira kubera ko nyine. Aha ije, njyewe nigeze nkundana nawe cyane? Ushobora kuba tutarakundanye, gusa nyine nimba nkukunze ugomba kunkunda, sibyo? Nimba unkunze? Cyane, ku gahato se? Nonese? Murekuzanye, murekuzanye ariko. Ako si wa mukobwa uri mu Ase umukobwa urasaraga cyangwa? Uzi ukina n'urukundo wowe iki se? Wagiye wiga gukunda, chéri. Ivete, reka nze nkubwize ukuri, ntabwo nigeze nkukunda, nta nubwo nzigera nkukunda wa mukobwa we. Rero ibyo wikozwa byose. Nyine wowe mbwira ikintu uri kunshakira nyine cya nyacyo, bambwira urimo kunshaka. Nyine nagushakaga ngo kugira ngo tuganire nyine dusabane. Ariko rero hari utuntu ndimo gukora, wambwira nyine niba ari ibintu Wari uri byihutirwa. gukora uduki? Hari. Twatuma se tutaganira? Oya nyine, nshaka twaganira, ariko nyine niba wambwira ko ikintu uri kunshakira tu nagatangira. Nyine nagiraga ngo tuganire, twicare ahantu tuganire nyine ibyo ngibyo. Ibi bintu nzabyicuza, chéri wawe mbasi. Hari ndi kugira nyine tuganire, mubaze nsubize ibyo ngibyo. Okay, ntari ubwo nibyo washakiraga se? Nako nizeye ko mwari mumeze neza. Meze neza ntari, wowe se umeze ute? Nanjye meze neza, ndashima Imana nyine. Okay, ni byiza cyane. Okay, sawa, ubwo nagenda. Hari ikindi se uri kumva ushaka kumbwira? Ntaribi nyine, uraza kumbanira time ryari se? Ndi kumva uyu munsi umwanya washize. Ntabwo wabona uwo mwanya uyu munsi? Nta mwanya uyu munsi, nta mwanya mfite, dufite ibintu Uzaboneka byinshi. ryari? Nzakubwira. Okay, sawa nawe. Mva Mike, umva, wakwicuza, uzabyicuza ibi bintu. Umva we mukobwa. Mutima we hara cyana aka gashano kamugenda. Wandetse man. Ndakwiyamye. Wajya wiga gukunda uwuhe? Iki se, ibyo ni iki? Man, nagutwaye chérie, ndetse nigendere. Mwakwiyumva uwo mukobwa wa nyangama cyangwa? Genda ubyigeho. Meze neza se? Meze neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Mu ishuri biragenda nta ribi? Biragenda nta kibazo. Amasomo uri kuyatsinda? Amasomo ndi kugerageza ni ibisanzwe. N'ubuyobozi bwanyuze bwaba bworoheye umuntu, ni ukugenda gake gake nyine. Ariko turabyoroshya, ntabwo tubikaza cyane. Ariko muba mwagerageje kubikomeza. Oya, ntabwo tubikomeza, turabyoroshya. Wari wambwiye ngo ngushake umwanya, ariko ntabwo ugeze umbwira icyo wari kunshakira. Nyine wari wambwiye ngo ngushakire umwanya, nicyo kintu nakubwiraga. Ngaho mbwira, ntabwo wambwiye icyo nyine wari urimo kunshakira. Sinakubwiye ko nagiraga ngo tuganire, nkubaze amakuru yawe, umeze ute? Ibyo nakubwiye ko ukomeze neza. Meze neza nta ribi. Okay, ni byiza cyane. Okay. Wowe se akazi karagenda? Nanjye karagenda neza nta ribi. Najya kwiga se? Oya, tayi tugenda aka kanya. Sinakubwiye ko uyu munsi uzagera? Umunsi wa nyuma wawe wageze. Bitwaye iki? Ugiye gupfa. Ngaha kuvuga ngo ugiye mu masomo, ngaha haguruka niba umusezere. Si ubu hagenda umuciro yambonye. Oya, nta ribi, nawe urakura. Nizeye ko ibyo utabyizeye, ndagusabye. Nta kintu na kimwe wambwira ku byo maze kubibona. Ndagusabye ntubyizere. Oya, nta kintu wambwira. Uyu munsi ni wo wawe wa nyuma. Wa nyuma w'iki? Ni wo wawe wa nyuma. Wo kukuvugisha wowe. Narabikubwiye ko nzakwihorera. Wabikoze. Ugiye gupfa. Ugiye gupfa.